kumvira uzikoreshereze zikubahirize nekurya nivovota ngo mpore ku nkeke ibimbaho n'ishyamba nta mahoro mfite ni wowe ntegereje ungenze uko ushaka ndabaramukije mu izina ry'umwami Yesu Kristo witeka aduhire. Amazina yanjye nitwa Mupenzi Jeremy, ndi umuvugabutumwa w'ubutumwa bwiza bw'ivugurura n'ubugorozi. Tuye hano Michigan, tugiye kwigana ijambo ry'Imana muri aya masaha rigiye kutubwira ngo urugo rwiza, kugira urugo rwiza. Mbere yuko rero dukomeza bene data, reka tubanze duce bugufi dusenge. Turagushimye data wera, tugushimiye imbabazi zawe n'urukundo rwawe, tugushimiye yuko waturindiye mu bibi byacu tukaba tugeze aya masaha tugihumeka umwuka w'abazima. Izina ryawe rihabwe icyubahiro. Ntacyo twatanze rero, ahubwo turi imbere yawe muri aya masaha kugira ngo tubabarire ibicumuro byacu, maze wongere kutwereza kugira ngo ijambo ryawe ribashe kubona ukicara mu mitima yacu. Turinde rero guhombera mu mahirwe tubonye uyu munsi, ahubwo dufashe twigishwe nawe, maze niduhurira mu bikari byawe dushima urukundo rwawe. Kandi ijambo ryawe rero ritumurikire mu mitima, maze twese niduhurira iwawe dushima urukundo rwawe. Urakoze cyane rero, twigishe kubere abigishwa beza, maze nawe utubere umwigisha mukuru. Ibyo ushaka kuduhana n'abera bose mu izina rya Yesu. Murakoze cyane. Ubwo namaze kubibegera, amazina yanjye banyita Mupenzi Jeremy, ntuye hano mu itorero rya Michigan. Ubutumwa bwiza rero bw'ivugurura n'ubugorozi ni ubutumwa budakebakeba, kandi ni ubutumwa Yesu yahanuye mu gitabo cya Matayo mu gice cya 24 umurongo wa 14, aho yavuze ngo kandi ubutumwa bwiza bw'ubwami buzigishwa mu isi yose kugira ngo bubere igihamya cyangwa se ubuhamya bwo guhamiriza amahanga yose, maze noneho imperuka ihereko ize. Mbere yuko rero imperuka iza hagomba kubaho imyiteguro. Ubwo twebwe twizera ko imperuka izabaho, kuko nta kitagira iherezo ku isi. Twese tujya tugira iherezo, ibintu byose bikagira iherezo. Ubwo rero n'isi nayo dutuyeho izagera igihe igire iherezo. Niyo mpamvu rero buri muntu wese agomba kwitegura kugira ngo azagire iherezo ryiza. Isi nizaba igeze ku iherezo ryayo n'ubundi ubwo hari aho Imana yateguye abazaba bakiranuka bazaba ni mu ijuru nta handi. Noneho rero twitegure, kuko twabwiwe neza muri Bibiliya ko Yesu agomba kuzagaruka kugira ngo atware abamwemeye bose. Nuko rero tugiye kwigana ijambo ryiza riri kutubwira ngo urugo rwiza. Urugo rwiza rero, impamvu tugiye kuryigana iri jambo nuko urugo rwiza ariyo ntandaro y'ibyiza byose, akaba n'intandaro y'ibibi byose. Niyo mpamvu intego y'urugo rwiza igomba kuba ifite imiterere. Mu gitabo muri Bibiliya, muri Zaburi, mu Migani igice ni icya 24, Imigani igice cya 24, umurongo waho wa 3 n'uwa 4 n'uwa 5, hatubwira aya magambo ari kuvuga ngo ubwenge nibwo bwubaka urugo kandi rukomezwa. Ubwenge nibwo bwubaka urugo kandi rukomezwa no kujijuka. Kumenya niko kuzuza amazu yo muri rwo mo ibintu byose by'igiciro cyinshi n'iby'igikundiro. Umunyabwenge arakomeye kandi ujijutse yunguka imbaraga. Murumva neza yuko nta kindi rero, nta wundi mugambi
intego y'urugo igomba kubamo ubwenge, ikagomba kubamo kujijuka. Mu gitabo cya Yobu igice cya 28 umurongo wa 28 hari amagambo meza atubwira ngo kubaha Uwiteka niryo shingiro ry'ubwenge, kandi kuva mu byaha niko kujijuka. Ubwo rero urugo rwiza buri wese yifuza kurugira, akagira abana beza, akagira abana bafite uburere bwiza, akagira abana b'ingirakamaro, akagira abana bishimirwa na buri wese. Mu rugo iwawe hagataha hakagendererwa abashyitsi bakifuza kuharara, mbese ugasanga ari urujya n'uruza, kubera ko muri urwo rugo ari urugo rw'umugisha. Ariko noneho iyo kibaye ikinyuranyo, umuryango ubaye urugo ruba rubaye rubi. Ubwo iyo tuvuze urugo rwiza, ibyo tuvuga biranga urugo rwiza, nawe ukore opposite y'ibiranga urugo rubi. Kuva rero aho Satani yamanukiye mu isi, urugamba yarutangiriye mu kurwanya inkingi ebyiri zikomereye abagize umuryango. Burya Imana ntiyigeze yemerera umugabo n'umugore gutandukana. Inkingi ebyiri zigize umuryango ni izihe? Ntabwo ari bya biti duca mu ishyamba, ahubwo ni umugabo n'umugore. Ni inkingi ebyiri, bitewe n'uko mu gitabo n'ubundi cy'Itangiriro igice cya 2 umurongo wa 24, bitewe n'uko Satani atifuza ibyiza, atabyifuriza kandi umuntu. Niyo mpamvu yahisemo gutera umuryango, kuko yarazi yuko umuryango ari cyo kintu gikomeye cyane. Ku murongo wa 24 igice ni icya 2 mu Itangiriro hari amagambo ari kutubwira ngo nicyo gituma umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Nicyo gituma umugabo azasiga se na nyina n'umugore nawe bikaba uko nguko, akajya kubana n'umugore akaramata, akajya kubana n'umugabo we akaramata. Ni ukuvuga ngo umugambi w'Imana ntabwo wari uwo gutandukanya, ntabwo ari uko inkingi ebyiri zigize urugo zitandukana. Abamaze guhura, ubwo ngubwo inkingi ebyiri ziba zahuye. Noneho rero hari ibintu Satani yazanye hano mu isi kugira ngo abashe kubatandukanya. Nibyo ngiye kubabwira none aha ngaha. Bitewe n'uko ikinezeza Satani ari uko umuntu yanyuranya n'ubushake bw'Imana, byatumye Satani akora ibishoboka byose ngo umugore n'umugabo batandukane. Yazanye ibintu biri hano bigera kuri 4 ngiye kubabwira. Batandukanywe n'akazi, umugabo aca hano umugore aca hangaha. Icya kabiri, batandukanywe n'ishuri, umugabo aca hangaha n'umugore aca hangaha. Umwe avuga ibye n'undi avuga ibye, be guhuza mu ngiro, be guhuza mu bikorwa, be kwishimira umubano wabo, bicare bajyana, bicare bashwitagurana. Ibyo ngibyo nibyo Satani nibyo Satani akoresha, niyo turufu akoresha kugira ngo abashe gutandukanya umuryango. Ubwo noneho rero uwo mwanzi yakoze ibishoboka byose ngo yonone umuryango ndetse n'imiryango imwe n'imwe ayisenye, ariko ay'ubusa harimo imiryango imwe n'imwe isubira ku rufatiro. Iyo ni imiryango yemeye ubutumwa bwiza bw'ivugurura n'ubugorozi, bakavugurura imico yabo n'ingeso zabo, bakongera bakumva icyo Imana ibabwira, bagakurikiza ijambo ry'Imana uko Imana ibategeka. Noneho rero tukiri ahangaha mu gitabo kimwe bise Ibihamya by'Itorero, umuzingo wa 2 paje ya 474 na 475 hari amagambo avuga ngo abantu bamamaza ubutumwa buheruka bagomba kwiyumvamo ko ari inshingano yabo guhugura ababyeyi mu birebana n'ubukristo bwo mu rugo. Ubwo nibwo buryo buzamurura no gukuraho umwuka wa gifarisayo, nibyo bizacagagura imbaraga zirwanya ukuri. Idini mu rugo nibyo byiringiro byacu bikomeye. Murumva neza rero yuko abantu bemeye ubutumwa bwiza nta yindi nshingano Imana ibahaye, ni ukugira ngo babashe kujya mu rugo, bongere gutoza abagize urugo ubukristo nyakuri, kugira ngo n'ubundi Imana yongere gutura hagati muri bo. Noneho umugabo
mu gitabo bise Guide pratique education familiale page ya 419 hari amagambo avuga ngo umugabo ufite umugore bafatanije umuhora hafi mu bitekerezo, uwo mugabo ashobora gukora umurimo ukomeye ku isi. Kubaka urugo si ukubona uwo mufatanya inshingano kandi ukunejeje gusa, ahubwo ni ukurema ihuriro rimurika umucyo, aho abandi bantu bazajya baza kwimarira irungu no kwigaruramo ubuyanja. Urugo rwawe rugahinduka ikigo cyo kwihuguriramo ibyo gukomezanya, aho umuntu yimenyereza kuba umunyakuri n'icyambu umuntu aboneramo umunezero wuzuye. Inshingano y'urugo rero ntabwo ari ukubaka gusa kugira ngo mwibyarire abana mutunganirwe, ahubwo ikigambiriwe nuko urugo rwawe ruba nyabagendwa, abantu bakaruzamo baje kwishakira iby'umwuka, baje gushaka umunezero wo bataboneye iwabo, cyangwa se bakahigira uko bajya gutunganya iby'iwabo. Nuko nguko rero, noneho rero murumva neza urugo rwiza ntabwo urugo rwiza cyangwa se umuryango mwiza. Ubwo iyo turi kwiga ngo urugo rwiza ni nko kugira umuryango mwiza, kuko mu kindi kinyarwanda ni umuryango mwiza, urugo rwiza. Noneho rero nubwo habaho umuryango mugari uhuriyeho n'abavandimwe itandukanye, ariko n'abagize urugo rwawe ni umuryango. Noneho rero mwumve neza umuryango cyangwa se urugo rugizwe n'abande. Urugo rugizwe n'umugore n'umugabo bashyingiranwa mu rwego rwo kunoza no kubaka ubucuti bwabo. Umugabo n'umugore ntibabana kugira ngo bazabyarane, ahubwo babana bikundaniye. Hari abibeshya ko urugo rutarimo abana ruba rutuzuye, ariko si byo. Abana ni zimwe mu mpano mushobora guhabwa n'ijuru cyangwa ntimuzihabwe. Ntabwo ari itegeko rero kuko igaba uko ishaka. Imana igaba uko ishaka. Kutabyara rero ntabwo ari umuvumo, ahubwo ni ikigeragezo nk'ibindi, kuko ubukene cyangwa uburwayi butavaho biba ari ibigeragezo by'umuryango. Ingero zifatika tuzibonera muri Bibiliya, aho tubona imiryango yubahaga Imana, ingo zabo zikagendererwa n'intumwa zo mu ijuru, ariko igahura n'ikigeragezo cyo kutabyara. Rero we mugabo wumva yuko urugo rwiza ari uko wabyaye abana benshi, uko wabyaye abahungu n'abakobwa, ugize amahirwe Imana ikaguha abo yaguha bose. Iguhaye abahungu washima Imana, iguhaye abakobwa washima Imana, ikuvangiye washima Imana. Rero kwirwa uhangayika urwana ngo urugo rwanjye ngo nta bana barimo ngo mbaye incike, ubwo ngubwo uba wishuka. Umukristo nyawe yemera neza yuko abana ni umwandu uturuka ku Uwiteka, cyangwa se ni impano ituruka ku Uwiteka. Murumva neza yuko ababarwanira bo ntago baba bafite baba bafite amahoro igihe cyose baba badafite Imana muri bo. Imana iyo ihari rero, ubwongo bw'iguhaye abana washima, itabaguha nabwo ugashima. Nta mpamvu yo gutandukana n'umugore wawe, kuko inkingi ebyiri nizo zubaka urugo, ndetse urugo rwiza. Ubwo umugisha waza abana ukababona. Noneho rero reka twumve isano umugabo n'umugore bafite. Izo nkingi ebyiri zihurira kuki? Mu gitabo cya Maraki igice cya 2 umurongo wa 15 n'uwa 16 haravuga ngo, mbese ntiyaremye umwe nubwo yari afite umwuka uyisagutse? Icyatumye irema umwe ni iki? Nuko yashakaga urubyaro rwubaha Imana. Nicyo gituma rero umuntu azasiga se na nyina akabana n'umugore we akaramata, bombi bakaba umubiri umwe. Noneho Matayo igice cya 19 umurongo wa 4 n'uwa 5, nicyo gituma Imana yateranyije umuntu
ntakagitandukanye, icyo Imana yateranyije umuntu ntakagitandukanye. Ubwo rero twebwe ubwacu ntabwo dufite uburenganzira bwo kwinjira mu muryango umugore n'umugabo bashakanye ngo tugire uruhare rwo kubatandukanya. Imana yagira yagira uko ikureba ubyivanzemo. Ntabwo rero ari ahantu ho umuntu wese yirukira uko abonye mu muryango ngo ajye kuwutezamo akaduruvayo. So noneho rero reka dukomeze rero. Uramutse noneho wubatse umugambi wawe waba ari uyu nguyu ngiye kubabwira. Uramutse wubatse, abubatse umugambi wanyu ni uwuhe? Abatarubaka umugambi wanyu uzaba ari uwuhe? Mubyumve neza, byose birabwira abantu bose. Zaburi 128 umurongo wa mbere haranditse ngo uramutse wubatse urugo umugambi wawe waba ari uwo, kubera uwo mwashakanye amahirwe kugira ngo abana banyu babone uburere bwiza, ukagira urugo ruhura abarugezemo bose, urugo rubana neza n'abaturanyi, ugahesha umugisha igihugu cyakubyaye. Noneho rero niba umugambi wanyu ari uguhuriza hamwe imbaraga zanyu zikiri ntoto ngo zihinduke uburyo butuma abandi baboneraho umugisha wo guhinduka ingirakamaro kuba bazengurutse, niho muzaba mufite amahirwe yo kubona umunezero. Reka rero tuvuge nta soni dufite, kuko imibereho ifite urukundo irangwa no kubana neza n'abandi. Urukundo ruri mu mutima rwigaragaza mu buryo bunyuranye. Kubabwira ibintu byinshi kugira ngo buri muntu wese abanze yumve. Kugira urugo rwiza ntabwo ari ukugira amafaranga, ntabwo ari ukugira abana barwuzuye, ntabwo ari ukugira inzu nziza, ntabwo ari ukugira umuryango munini cyangwa se ukomoka heza, ahubwo kuba wubashye Imana ukanyurwa n'ibyo Imana iguhaye, urwo ngurwo ni rwo rugo rwiza. Noneho rero urwo rukundo rufasha abantu. Noneho urukundo nk'urwo rushyigikira abandi, rukabatera gushimwa, nirukoza isoni abandi urwo rukundo. Noneho rero murumva neza yuko umuntu afite urukundo rugutera gushimwa, ntabwo rutuma ukoza abandi isoni cyangwa se kubamwaza. Igihe hari umuntu ucitswe akavuga ibidakwiriye ngo ujyeho umwandagaze, ahubwo ushaka uburyo bwose umuvana mu isoni ukamuvara mu kimwaro. Urwo rukundo ni rwo rwiza. Muri cya gitabo rero bise Guide pratique education familiale page ya 421 hari amagambo avuga ngo icy'ingenzi si ugushyingiranwa n'ugukunda, igikenewe ni uko mwerekeje hamwe kandi muhuriye mu kwizera kugira ngo mubone uko mufatana mu biganza, mwubaha, mutumbiriye intego imwe, buri wese agera ikirenge mu cya mugenzi we. Ndizera ko ahangaha biri kumvikana. Ntidushobora kwibagiza rero ko umugore n'umugabo bahuriye kuri byinshi. Ibyo ngibyo duhuriyeho rero ni ibihe? Abashatse n'abazashaka ugomba kumenya ngo ibyo mpuriye ku mugore wanjye ni ibihe, ibyo mpuriye ku mufasha wanjye ni ibihe, cyangwa se ibyo nzaba mpuriyeho n'uwo nzashaka ni ibihe. Ni ibintu rero bikurikira bigera muri 7. Icya mbere bahuzwa n'inama, icya kabiri bagahurira ku mibiri yabo, icya gatatu bagahurira mu murimo ibatunga, ku cya kane bagahurira ku meza y'ibyo kurya basangira umugayo, bagasangira n'ibyiza, icya gatandatu iyo umwe ahombye baba bahombye bose, icya karindwi iyo badasangiye inama ntabwo bigera baruhuka. Murabyumva neza, ni ibintu bisobanutse. Mu by'ukuri rero igihe abo umuryango basangirira hamwe ku meza, muri uwo muhango muto niho bagombye kugaragaza gukundana k'uwo muryango. Ese muracyasangira? Kera mwarasangiraga. Umwe mugishingiranwa ubyibuke neza, umwe yabataraza ntube wafata ibiryo ngo urye, ubwo ngubwo ugategereza kugira ngo aze. Yewe mwaryaga munatamikana munabazanya ngo biraryoshye, abandi bitana za sheri n'ibiki. Ese mu myaka 60 maze warabyibagiwe? Uramenye rero ntubyibagirwe ngo mu gihe abo umuryango basangirira hamwe ku meza muri uwo muhango muto niho bagagombye kugaragaza gukundana kwabo. Burya kurya n'umuhango ukomeye cyane abantu bakwiriye kubahwa, bakwiriye kubaha, bagasangirira hamwe ibishoboka byose, bagasangirira hamwe. Noneho ni ikigereranyo
ngo ayo ni amateraniro meza y'inama y'umuryango, ni ikigereranyo cy'ubucuti bushyitse. Nta kintu kindi gishobora guhuriza hamwe abagize umuryango nko gusangira ibyo kurya. Aho niho bagomba guhurira batuje kandi bishimiranye kandi biyumvamo ko bahuriye ku nshingano, bose bafatanije, umwe akaba ari inyungu y'undi. Aho ngaho ku meza ni ahantu hakomeye cyane. Bene abo basanga badahuriye ku byo kurya gusa, ahubwo ko bashinzwe no guhura kenshi kugira ngo begeranye imbaraga zabo, bagakora uko bashoboye kose ngo basangire umunezero n'ibyishimo byo mu muryango. Aho ngaho ni mu gitabo bise Education Familiale, paje ya 86. Reka twihute rero. Kubwo guheshanya agaciro rero, buri wese azakora uko ashoboye ngo yinjire ku meza. Kubwo guheshanya agaciro, buri wese azakora uko ashoboye kugira ngo yinjire ku meza. Icya mbere, kwinjira ku meza ntabwo ari ukujya uko wishakiye, uko wiboneye. Harubashywe hariya, ni mu materaniro akomeye cyane, ni mu nama karundura y'umuryango, ugomba gukurikiza ibi ngibi. Ibi bintu bitanu ngiye kukubwira. Icya mbere, yambaye neza kandi afite isuku. Icya kabiri, imirire yo mu muryango ibitandukanye n'iy'ab'isi. Icya gatatu, buri wese yasokoje neza imisatsi ye. Icya kane, yakarabye neza ibiganza. Icya gatanu, imyambaro yambaye iba ifite gahunda. Mwabyumvise bene data, ushaka kugira umuryango mwiza agomba gutega amatwi yombi kugira ngo abashe gusobanukirwa. Noneho muri cya gitabo nababwiye Education Familiale, paje ya 87, uwa mbere wo kubitegeka no kubyubahiriza ni umugabo. Uwa mbere wo kubitegeka, kubigushyiraho iyo gahunda ndetse no kubahiriza iyo gahunda ni umugabo. Mu rugo rwawe hakenewe ubukristo. Niba tuvuga amagambo adakwiriye, ubuhamya dutangira mu nsengero nta gaciro na gato uzagira. Ubukristo n'idini byawe bizahinduka imburamumaro niba mutagaragaje ubugwaneza n'ubugiraneza hamwe n'urugwiro mu ngo zanyu. Yaba mu ngo zacu hagaragaraga ubukristo bwuzuye, no mu itorero haba harimo imbaraga ikomeye. Ubutumwa ku basore, paje ya 325. Muri kubyumva neza, ikishe abantu ndetse kiba cyoretse isi bijya bipfira hehe? Bijya bipfira mu muryango. None icyitonderwa, izi nama zizakubere nk'ubuki, dore ko ubuki bufite akamaro kenshi mu mubiri w'umuntu. Ubuki bukora ibi bintu bikurikira. Izi nama tuvuze ahangaha kugira ngo ugire umuryango mwiza zizakubere nk'ubuki, kuko ubuki bugira akamaro kenshi mu mubiri w'umuntu. Icya mbere, ubuki bwongera amaraso ku kigero cya 25%, kuko bwongera ubutare bita feri. Ubuki bwunganira ubwonko binyuze mu butunzi bufite bw'amavitamine yo mu bwoko bwa vitamine B ya mbere, B ya kabiri, B ya gatatu, B ya gatanu, B ya gatandatu, B ya 8 na B ya 9. Nicyo gituma burangiza gahunda nyinshi z'umubiri. Iyi nama zizakuberere nk'ubuki kugira ngo ubashe kugira urugo rwiza, kugira ngo ubashe kugira umuryango mwiza. Umwana uri ikiko cyabo rero mu gitondo akurikira neza ibyigisho bya mwarimu, nabyo ujye ubimenya. Noneho mu gitabo bise Rebye de la Rushe, paje ya 22, hari ijambo ryiza cyane, kuko ububuki burinda abantu kwiheba no guhangayika no gucogora. Nabwo ugomba izi nama zizakubere nk'ubuki, kuko burinda abantu guhangayika no gucogora. Noneho nimwumve, nubwo buryohereye ntukagerageze kubugereranya n'isukari. Ubuki burinda ubwonko neza, naho isukari yo ikagirira nabi ubwonko. Mugenzi rero, kugira ngo ubashe kugira umuryango mwiza, n'ikintu bita isukari ugomba yo mu ruganda ugomba kuyita ku ruhande. Ubuki nubwo buryohera nk'isukari ntubugereranye nayo. Noneho rero murumva neza yuko izo nama nimuzikurikiza zizakubera, izi nama nuzikurikiza zizakubera nk'amavuta ya elayo, cyangwa izi nama nimuzikurikiza zizababera nk'amavuta ya elayo. Ayo mavuta iyo avanzwe mu mboga mbisi nka onyo n'indimu,
ugakoresha ibiyiko 2 by'ayo mavuta bishobora kugukiza indwara zikurikira. Mu byumve: indwara zifatira mu mpyiko, indwara zibabaza umutima. Ayo mavuta akiza igifu bitewe n'imiti yitwa cyatewe n'imiti yitwa aspirine. Igifu gitewe n'ibinyobwa birimo alcohol cyangwa gitewe no kunywa ikawa n'ikizanywe no kurya ibirungo bikarishye, cyangwa igitewe no kurya ibyo kurya bibikanwa na vinegere. Ubwo no kuvuga ngo izo mboga zivanze na erayo zo nababwiye ni imboga mbisi, ni igitunguru n'indimu uvanzemo n'ibiyiko 2 by'ubuki, bishobora kukuvura izo ndwara. Noneho rero indwara y'igifu nayo ishobora gukizwa n'amavuta yerayo. Uyanyoye yonyine mu gitondo ushobora gusohora inzoka yoroshya. Uyanyoye mu gitondo ashobora kukoroshya mu nda, noneho yoroshya amara. Ukuyemo indurwe yaziyemo, avugurura imikorere y'imihindura. Amavuta yerayo agabanya amavuta ari mu maraso, nk'uko iyo urwo rugimbu rubaye rwinshi mu maraso rutera indwara z'imitsi mito n'minini. Ayo mavuta rero ashinzwe gusohora urwo rugimbu akavura n'ibindi byinshi. Murumva neza rero bene data, turimo gusoza. Kugira urugo rwiza ntabwo ari ibintu bisaba ibintu bya mirenge kuba ufite amafaranga menshi. Bisaba rero izi nama tukubwiye muri aya masaha. Noneho rero wumve intego yawe izabe ari iyi ngiyi. Matayo 5:19. Intego yawe izabe ari iyi ngiyi. Matayo 5:19. Haranditse ngo nuko uzica rimwe, nuko intego yawe izabe ari iyi ngiyi. Muwumve neza. Haranditse ngo nuko uzica rimwe muri ayo mategeko, naho ryaba ryoroshye hanyuma yandi akigisha abandi kugira batyo, mu bwami bwo mu ijuru azitwa mutoya rwose, ariko uzayakora akayigisha abandi, mu bwami bwo mu ijuru azitwa mukuru. Intego yawe izabe iyo kwigisha ibyaremwe n'Imana. Ubwo ni abantu. Noneho ubwo bwenge ububahereza aba ariyo ntego yawe, kugira ngo wubahirize amategeko y'Imana uyigishe n'abandi. Iyo aba ariyo ntego yawe. Noneho rero ariko uzayakora akayigisha abandi azitwa mukuru kubw'Imana. Ubwo nuramuka ubikoze ukabyigisha abandi uzitwa mukuru. Waba wiyita mukuru ariko hari inshingano udakora, utujuje kuba mukuru. Noneho rero mwumve noneho Yosuwa igice cya 24:15 ari naho dushoreje. Ariko ngewe n'inzu yanjye tuzakorera Uwiteka. Ibi nibyo mbifurije buri muntu wese mu ruhande rwe, yumve yuko we n'ab'inzu ye bagomba gukorera Uwiteka igihe cyose bazaba bakiriho hano ku isi. Buri wese rero yifuze kugira urugo rwiza rurimo Uwiteka, rwubaha Imana, ndetse dukurikize izi nama kugira ngo zitubere imfashanyo yo kugira ngo itugeze kuri ibyo byose. Imana iduhere ubuntu ndetse n'umugisha mu izina rya Yesu.